Habayeho umugabo akitwa Sebwugugu. Bukeye amapfa aratera, Sebwugugu asuhukana n'umugore we. Baragenda, maze bageze mu ishyamba bahasanga uruyuzi rweze ibihaza byinshi, baracumbika, batungwa n'ibyo bihaza. Hashize iminsi umugabo abwira umugore we ati: "Ngiye gutemera uru ruyuzi rwoye kurengerwa n'ibyatsi." Umugore aramusubiza ati: "Aha wa mugabo we, ko utazi uwateye uru ruyuzi none warwangiza, iyo urwihoreye rugutwaye iki?" Umugabo ati: "Vuga uvuye aho." Sebwugugu yenda umuhoro we arawutyaza, atangira gutema. Igicamunsi kigeze arataha. Hashize iminsi 3 uruyuzi ruruma. Yari yatemye aho rwari rushingiye imizi. Umugore arukubise amaso arumirwa, arajunjama, maze abwira umugabo we ati: "Niko, ni ibiki wakoze?" Bakomeza kurya ibihaza bari bahunitse kugeza igihe bishiriye. Bimaze gushira, Sebwugugu abwira umugore we ati: "Mbese nyiramama, ko biducikiyeho, ntiwagerageza kujya gusoroma udususa?" Umugore ati: "Sinakubwiye ukansuzugura? None se kandi urambwira iki?" Nuko barara bipfunditse imyeko mu nda. Bukeye umugore yenda inkoni ye. Umugabo we ati: "Ko ndeba ufashe inkoni, ugiye hehe?" Umugore ati: "Ngiye gushaka udukwi two gucana." Nuko umugore aragenda. Bigeze nimugoroba umugore ashaka uko abigenza biramuherera. Akebutse hirya ye abona ubuvumo, abwinjiramo, havamo igishyimbo kimwe kimwe, undi munsi hakavamo ishaka rimwe rimwe, undi munsi hakaza ishaza, bityo bityo imbuto zose zuzura mu buvumo. Umugore abibonye ati: "Ninjye ugira Imana." Arateka ararya. Ku munsi wa gatatu Sebwugugu ati: "Nta byanjye, umugore wanjye yarigendeye, nzamukura hehe ko ntazi inzira yaciyemo?" Sebwugugu arahaguruka ati: "Mare n'umwaka nzerera, ariko nzabone aho impanga y'umugore wanjye yaguye." Sebwugugu aragenda, bugiye kwira agira amahirwe agira aho umugore we yari ari. Nyiramama amukubise amaso aratangara ati: "Wa mugabo we, aha hantu wahayobowe nande?" Undi ati: "Imana igira ukwayo, niyo ingejeje aha ngaha." Nuko umugore aramugaburira, arishima kuko yari amaze iminsi adakora ku munwa. Sebwugugu abaza umugore we ati: "Ko nduzi inzara yateye hose, wowe uhahira hehe?" Umugore ajya kumwereka akobo kavagamo ibibatunga. Sebwugugu aratutira, yubaka ibigega. Kuko bwacyaga bajya kuyora imyaka, bahunika ibigega byinshi, bakira batyo. Sebwugugu aratinda aza kurengwa. Bukeye abwira umugore we ati: "Kariya kobo ni gato, ngiye kukagura nkagire kanini, kajye kazana byinshi, kareke kuzana kamwe kamwe birarambiranye." Umugore we ati: "Abaha wa mugabo we, ibyo bigutwaye iki, ko uruzi duhunitse dufite byose?" Sebwugugu ati: "Vuga uvuye aho, nta jambo ry'umugore." Nuko afata umuhunda w'icumu arawucanira, uratukura, maze awushinga muri ka kobo, imyaka yose irakeka irashira. Ngo buke bajya kureba ntihagira ikiza na gito. Umugore ati: "Warikoze nanone." Barya ibyo bahunitse birashira, inzara iranga ica ibintu. Umugabo amaze iminsi adakoza intoki ku munwa, abwira umugore we ati: "Nyamuneka gerageza, jya kugukumba mu bigega, ndarembye." Umugore ntiyagira icyo amusubiza, yari yarumiwe. Arareba kiramuherera, ashaka aho yerekeza amaso arahabura. Bukeye umugore afata agakoni n'ikibindi arikorera. Ageze ku irembo Sebwugugu aramubaza ati: "Ugiye hehe?" Umugore ati: "Niba mbuze ibyo kurya se n'amazi ndayazira?" Umugore yaramushukaga kuko yari agiye agenda yihuta, akeka ko umugabo ari bumukurikire. Bugiye kwira araranganya amaso, maze abona inzu mu mpinga y'umusozi, araboneza ajya kuhacumbika. Ahageze ahasanga urugo rwubatse koko, ariko rwuzuye impanga z'abantu. Umugore arumirwa agira ubwoba, ariko aratwaza yinjira mu nzu, asanga impanga z'abantu n'ibintu byinshi ndetse n'iminoga y'amavuta, kuko urwo rugo rwari urugo rw'umwami wari warahunze inyamaswa y'inkazi yari yarateye muri icyo gihugu, ahungana n'abantu be bose. Inyamaswa yiberaga muri urwo rugo rw'umwami, ariko iryo joro ntiyari ihari, yari yagiye guhiga abantu, yatungwaga n'abantu gusa. Nuko umugore ashyira inkono ku ziko arateka ararya, arangije yenda inkoni ye arurira ajya ku rusenge araryama. Inyamaswa iza gutaha yikoreye umupfu, igeze ku muryango yumva umwuka w'umuntu muzima, iti: "Hano haranuka uruntu runtu, ese yemwe uru runtu runtu rwaturutse hehe?" Iti: "Yemwe abari mu nzu ntawantura." Umugore aricecekera. Inyamaswa iti: "Ururururu, ese ndaturwa nande?" Nuko icinya hasi intumbi yari yikoreye irayahuka, ihirika impanga ye aho iraryama. Inkoko ya mbere ibitse, igikoko kirabyuka kijya guhiga. Kimaze kugenda, umugore nawe abyuka mu bunyoni, ashyushya ibyo yari yaraje, ararya. Akazuba karashe, yenda ikirago, ahirika impanga, arakirambura, aricara yota izuba. Nimugoroba umugore asubira ku rusenge, ariryamira, arasinzira, ntiyari agifite ubwoba. Igisimba gitashye kiti: "Hano haranuka uruntu runtu." Kiti: "Yemwe, nta wantura, ni mu nture yemwe." Nuko kiratanyaguza, kirarya, gihirika impanga, kirasinzira. Inkoko ikubise ibaba, kirabaduka, kijya guhiga. Bukeye umugore arabyuka igihe yota akazuba, ntacyo yikenga, abona umugabo we arahingutse. Umugore amukubise amaso arumirwa, ati: "Sebwugugu Kanyabutindi, ahangaha warangiwe n'iki noneho? Dore noneho, dore uko uza kubigenza. Nawe irebera izi mpanga zose uko zingana, impanga yawe nayo ntizira kugwa ahangaha." Umugore bimwanga mu nda, amwinjiza mu nzu, aramugaburira. Amaze guhaga, Sebwugugu abaririza nyir'urugo ati: "Uru rugo ruzaba urwande?" Umugore aramusubiza ati: "Uru rugo ni urw'inyamaswa y'inkazi, uri buze kuyumva muri iri joro." Bumaze kwira, bajya ku rusenge. Igisimba kiraza, kivugira amagambo yacyo gisanganywe ngo kirumva uruntu runtu, gicinya umupfu hasi, kirarya, kirasinzira. Hashize icyumweru, Sebwugugu abwira umugore we ati: "Igisimba nigihinguka kikavuga ko bagitura, ndamanuka ngiture maze ngitere icumu." Umugore aramusubiza ati: "Sebuhanye butindi wa mugabo we, mbwira ntiwumve, ugiye gupfa. Iyo uretse tukibera hano bigutwaye iki? Uzi ko wanduyije umwura amata ku munwa, none ugiye gutuma ndibwa n'inyamaswa?" Sebwugugu ati: "Abagore muhorana ubwoba koko. Iyo tumaze kwica igikoko, aho ntitwaba tugize amahirwe tukiturira muri uru rugo?" Nuko umugabo afata icumu n'umuhoro, arabityaza. Umugore nawe afata intorezo, arayityaza. Nimugoroba bigira ku rusenge uko bisanzwe. Igisimba kiraza kiti: "Yemwe bene urugo, ntawantura?" Sebwugugu ati: "Hinga nze nguture, mugabo wa mama." Igisimba gicinya umupfu hasi. Sebwugugu amanuka ku rusenge, igisimba kirasama, kiramumira, kiti: "Uruntu runtu rwabaga ahangaha nararuvuze. Uyu ndiye ni umugabo, hasigaye umugore." Nuko kirurira, kigiye gushakira umugore ku rusenge ngo kimurye. Umugore agikubita intorezo ku gakanu, kirahanuka, kikubita hasi, kiti: "Orororororo, nari inyama nyinshi, none iyi ndayizize." Nuko umugore amanuka vuba, aragicocagura, arangije ajya kuryama. Mu gitondo umugore areba ingoma, ajya ku gasozi karekare, arayivuza agira ati: "Uwahabye wese natahe, umubisha namwishe." Abari mu buvumo bose barayumva, bati: "Twumvise ikivuga nk'ingoma, nimuze tujye hanze twumve." Nuko barahurura, ndetse n'umwami nyir'urugo abazamo. Bageze mu rugo, bahasanga umugore wa Sebwugugu n'intumbi y'igisimba iryamye aho ngaho. Umugore abatekerereza uko byagenze. Nuko umwami aramugororera, ndetse aramutunga, aratura, aratunganirwa. Sijye wahera hahera Sebwugugu Sebuhanya Butindi n'igisimba. Niba wakunze uyu mugani, kora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ujye ubona n'indi migani itandukanye, ndetse n'izindi nkuru nyinshi zifite amasomo zitwigisha muri ubu buzima. Mukomeze kugira ibihe byiza.